Nk'amapingu we sha, mpuye na cya gikobwa cya ariko gifite Ah, kimwe cyanjye se? Umva, ndakibona ndakibonye karashibuka kavuna umuriro. Kirasuza ibishoro mba nagitayemo. Akabishora. Ubu utazanire turi umukobwa wanjye natanzeho ibishoro. Mbabarire, mbabarire, ubona atazabasangana nkabatema. Waramufumbiye se? Kanywehora, uzi ibishoro mba Kandi ubwo namutayeho. Wasanga ari imborero mugabo. Ubwo se wamuha iki? Iki wamuha? Baragufite nafite n'isi. Kanywehorere. Baragufite nafite Wowe, n'isi. wowe. Ese ubona uwanjye, ubona Wowe uwanjye. ntiwamushobora usa. Ngerekana nakubwiye, njye naranemeye nkora n'ikiyezi no kugira ngo uriya mukobwa mubone. Uzi ibishoro mba namutayeho. Kikiyedi umuntu nta nubwo yashaka ahantu hari igikoni cyarenge bagahita gikoraho urusenge. Ngaho ibaze. Kiruhura. Ngaho Kiruhura ibaze. se amafaranga Ese sinahita nyabona se? Wagiye ukora Gikora wagiye ukora nk'umutuku. ibiyede ugashaka Gikora ibyawe. kigura nk'umutuku, ese icyo kiyede umuntu atakibonye, ubona umuntu aba agomba no kwihiringa Ku ngo buryo akire wajya neza. kwiba. Yerekana nakubwira, uramuka uzanteretura umugore wanjye. Reba ya congo naranayigurishije. Ikintu nzajya Reba ikintu ubungubu. nzajya Nabaye imbwa. Kandi wasanga uhora uverese nta n'agatsina rimwe Reba uraye. umuswe na rya gare ryanjye papa yanguriye, umuswe narigurishije kugira ngo undi uriya mukobwa. Ibaze nakuvereshe kabiri narakujyare. None urashaka kuzamundongora. Afite ikidasa n'icy'abandi se? Kanywehora, ngo nzagusanga Icyo afite nzanagutema. n'abandi baragifite. Yerekana nakubwira, njyewe ningusanga ku mugore wanjye, njyewe nzagutemana nagusobanurira. Ibaze ubwo se ubwirwa n'iki niba narakarongo? Wese umurongora, akira, akira. Burasa n'isi izi murongora ntabwo zisa n'izanjye. Nzagutema nimuna Nanjye nagusangana ndayifite gato man, kidogo. nanjye ndayifite. Ningusangana nawe nziza. nzahita nkutema kugira ngo uzabye ubyemere. Isura se niyo era. Kugira ngo ubyemere. Ya umuntu yayirya, yamara no kuyirya agasiga anamuciyeho agase. Indesi. Kugira ngo noneho ahagere azahite uvuga ati Wajya ujya gusumba ubundi abaye bapfira ntabwo bahari ubundi ku buryo ugira ku mugore wanjye. Si ubundi nirirwa ndwana nawe ku bintu ibintu nka biriya, icyo afite uriya aragifite, iyi ndagifite, njye kurwana nawe ku bintu nka Nese biriya. ubu mushaka iki ni? Ntibyirwa bibunga ku mifungo mu kiderenga. Nese wanjye ushatse kumukiranya na bariya bawe. Wese aba Na bariya bo mu kiderenga. Ababizunguza se nuko badafite ibisa n'iby'abana? Kanywihorere wowe, reka nakubwire. Ah, Reka nkubwire. nyibere komeza izawe, bantu mufuhira ibitsina muraho. Si ubundi ubwo uragiye sha, jya ugenda ubifuhire sha, tukawambwaho bantu bafuhira ibitsina murababaje. Umunsi umwe nzamenya ko wamurongoye, nzahita ngucukurira imvu. Uraje ikimbuzi baragicyura se, nzamurongora, nimara kumurongora mpite nyura n'ipica turi kugushitinga wagicucuwe, fuck you gaswekere. Nzateka ibishyimbo n'imyumbati. Imyumbati azabirya uzabyihorera. Ntari ibi, hari utuntu nagiye kureba hano ruguru kwa Bugana, ngeze mu rugo ntaje. Umva mwana. So uvuye kuriya? Nari mvuyeyo. Ndetse naba mwana hari ibintu by'amani nka veni byicaye hariya hepfo. Ahubwo Ko ntabona nk'uyu. Bari bariyo mwese ugiye mu kandi mwana wowe niba uciye hariya hepfo harimo mbonye naba nikubonye mwana wambaye ibipira, harimo uwambaye igipira cy'umutuku n'ingofero nyine ubona wagiye ni ibijura. Ko abantu ntabona abonye. Mwana igiye banteye ubwoba, ahubwo mu kandi ushobora kumva ari nk'umuntu banize ko ni izina. Rahira. Wallahi ni ishyamba. Wibeshye. Ni izina. Ujya bavuga ko bategeramo abantu se mwana? Ibyo Njya mva bavuga ngo mu ishyamba bategeramo abantu. Ibyo njya mbyumva. Ngenda babonye mari gira ngo niba ahubwo njye nari ndi kukubaza niba nta muntu wenda waba ubonye iyo bamaze kujya, kuko ngenda babonye nzamuka uyu yararwunda. Njya kwica njyewe. Nese ni ubwa mbere numvise ko hariya hepfo bafatiramo abantu? Ni ubwa mbere. Ndagapfa, byari abantu nzi nk'igihumbi bamaze kuhafatira, kandi umuntu w'inshuti yawe wigeze wumva nyine byabayeho. Naramwumvise byamubayeho. None se kuki umuhakanya mubwira ngo barimo nubyo? Kandi njyewe ntabwo nigeze mbona. Murasi urambaza iki garafure? Kubaza iki? Nese urambaza iki ko ndimo ndigendera, urambaza iki? Kandi hari umuntu wavuze ngo muzemera ari uko mwapfuye. Uri kubyumva? Uwo muntu ni nde? Sharano uretse mubanze mubwira. So uvuye piriya? Mvuye piriya. Naba nikubonye hariya hepfo. Ba bandi batandatu muhuye nabo hariya mu ishyamba? Mbwira none umuniga mani mumbwire. Ahubwo nanjye n'abagabo batandatu wasanga ari nk'inyeshyamba. Mbwira kino mbwira. Ibaze bateye igihugu Reba hano cyacu. sha, reba hano. Kibwire. None igihe cyari nari ndimo nyibwira kikamakanira kandi oya kandi gabanya. Ko mubonye bajya basa nkawe se? Gabanya sha. Umwizi direde arazifite. Uri gukora mu mafaranga mwana. Muri abo bantu batandatu muhuye nabo hariya mu ishyamba, hari harimo igifite direde Gabanya gukora mu murasa mafaranga neza. mwana. Nanjye se? Nawe nyine reba Are, n'izi direde nese ndazibonye. Umva se mwana wagiye ugira ubwenge. Gute? Naba ndi muri bariya nkaza kubarabura mwana. Ariko reka mubwire ntabwo byakunda, dufite ubwirinzi buhambaye. Umva ye. Nese reka nkubaze. Si umbwiye ngo wababonye. Barabajemo noneho bayibeka ubwo bwirinzi buhari. Ariko nawe ndacyagukeka nawe mu bantu mbonye ariko sindi mu ishyamba kukugira urimo. inama. Dore nuko dore uyu yabya nabimubwiye arabihakana. None nawe uri kuza uvuga ngo guke. Usubiye wasanga bagihari. Ese mwana, kugeza n'ubu nturabyemera. Wowe tugende turebe niba mwumva ko ibintu mba mbabwira atari byo. Hariya hepfo harimo abarara. Kandi igihe mbabwira Kandi nanjye mbabonye abatandatu, ariko nawe muri abo batandatu nawe wari urimo. Uretse nkubwire, wowe mugiye kumva mugahita mwumva ngo umuntu bamuhaye nyina, nibwo mwahita mwumva ko ibintu biri Shit, ibyo ni ikiri kuvuga. Nese ubu Uzabibona mwana. dusubire tujye kubareba se? Tujye kubareba. Ufite iki se kiratuma ujyayo? Mujye babahe nyoko. Sinjyana nawe. Nawe wabyemera, nawe wabyemera. Izo abantu bari hariya hepfo batandatu. Umva murabivuze numva ubwoba burantashye umubiri umva Ariko muri batandatu uyu nguyu nawe yari arimo ko nabonye basa. Mwana, umuntu none muceceke mbabwire abaye arimo yabihanirwa n'amategeko kubera ko abo bantu numvise ngo zaba ari iki none yaba- umva reka manze mubwire igihe none ni abandi mukaza no kubagira Reka inama, nkubwire mwana, wa kigabo. ujya uretse. U Rwanda rwacu rufite amahoro n'umutekano, urumva rufite ubwirinzi wa kigabo. Bariya barimo- Ubaye uri kumwe bariya nawe barimo se, bariya barimo wowe waba uritaka mu bandi. bariya barimo None arimo aravuga ngo tujye gusubira ngo tujye kureba ngo Wamubonye nawe yari arimo n'izi direde nazo zari zirimo. Noneho njye ndaje ndanabibabwira mani ndababwira wa kigabo. Mwana, muze Uzi ko byanashoboka. Muri iki gisambo. Mwese mwe muretse. Nawe yari arimo muri batandatu. Ariko arimo Yari gafata arimo. umuntu Muri mwana batandatu abagisha nawe yari inama. arimo. Urabyemeza neza. Njye namwibona n'izi direde byose. Tujye ubasereye. Gute? Ujye uretse mubwire njye na akuse mani Fata iki murambaza kigabo mani. tugitware. Umva, umuntu Oya, aba wowe. mani mwe muretse.